nibyo koko ubushakashatsi bwagaragaje yuko abantu baryama n'abahuje ibitsina ari bo bari bafite ibyago byo kwandura biri hejuru cyane kurusha abandi kuko ni bafite ibyago byo kwandura inshuro 22 ugereranyije n'ubundi buryo bwo gukora imibonano mpuzabitsina iyo mibare rero uko mu Rwanda ihagaze ntabwo itandukanye cyane n'indi niyo tuvuze ariko ikintu gikomeye gihari nuko uburyo biriya buri buryo bwo bw'abantu baryama n'abahuza ibitsina bukorwamo nicyo kintu gikomeye cyane kibashyiramo byago byo kuba bakwandura kubera ko urumva aho bakora imibonano mpuzabitsina habashyira mu byago cyane bitewe n'uko hateye ugereranyije n'abandi bakora imibonano mpuzabitsina mu buryo busanzwe bw'abagabo n'abagore ibyo rero imibare yavuzweho y'ibyago byo kwandura biri hejuru ku bantu baryama n'abahuje igitsina cyane cyane abagabo abagabo baryamana n'abandi bagabo ni imibare isa cyane yegeranye nuko mu Rwanda byaba bihagaze koze cyane nabwo twavuga ko tutakanguriye abantu uburyo bwo kwifata nk'uburyo bwo kwirinda virus itera sida kuko nibwo bwa mbere nibwo buryo bwa mbere kandi bwizewe ijana ku ijana ko ari uburyo bwo kwifashisha mu kurinda kwandura virus itera sida ariko bwonyine ntabwo buhagije kuko abantu bose ntabwo bashoboye kwifata ubwo rero iyo dutekereza icyafasha abantu muri rusange ntago dutekereza ku ruhande rumwe niyo mpamvu dushaka guhuza uburyo bwinshi butandukanye hakazamo ubwo buryo bwo kwifata hakazamo kwigisha abashakanye ko bareka gucana inyuma hakazamo n'uburyo bwo gukoresha agakingirizo kuko niba kwifata niba kudacana inyuma binaniranye ariko nibura abantu babone ubundi buryo bashobora kwifashisha ari bwo gukoresha agakingirizo hanyuma y'ibyo rero hari n'ubundi buryo wenda tutavuzeho hari bwinshi hari ukwikebesha ku bagabo kuko twarabivuze ubushakashatsi bwagaragaje yuko abagabo kwikebesha bibaha amahirwe yo kugabanya ibyago byo kwandura virusi itera sida kugera ku kigero cya 60%. Si nibyo gusa hari n'izindi ngamba zo gufasha ababyeyi bafite virusi itera sida kuba abana babo bashobora kuvuka bagakura ndetse ku buryo batazandura virusi itera sida abo bana rero bavuka ku babyeyi zimwe mu ngamba zihari hari uburyo bwo kubafasha kugira ngo nabo babashe kubaho badafite virusi itera sida nubwo ababyeyi babo baba baranduye bafite virusi itera sida nagaragaje ko abantu baryama nabo ibitsina batagenda ari bo mu gukwirakwiza virusi itera sida no kuyandura byikubye inshuro 20 mu Rwanda bihagaze bite nibyo koko ubushakashatsi bwagaragaje yuko abantu baryama n'abahuje ibitsina ari bo bari bafite ibyago byo kwandura biri hejuru cyane kurusha abandi kuko ni bafite ibyago byo kwandura inshuro 22 ugereranyije n'ubundi buryo bwo gukora imibonano mpuzabitsina iyo mibare rero uko mu Rwanda ihagaze ntabwo itandukanye cyane n'indi niyo tuvuze ariko ikintu gikomeye gihari nuko uburyo biriya buri buryo bwo bw'abantu baryama n'abahuje ibitsina bukorwamo nicyo kintu gikomeye cyane kibashyiramo byago byo kuba bakwandura
kubera ko urumva aho bakora imiyo mibonano mpuzabitsina habashyira mu byago cyane bitewe n'uko hateye ugereranyije n'abandi bakora imibonano mpuzabitsina mu buryo busanzwe bw'abagabo n'abagore ibyo rero imibare yavuzweho y'ibyago byo kwandura biri hejuru ku bantu baryamana bahuje igitsina cyane cyane abagabo baryamana n'abandi bagabo ni imibare isa cyane yegeranye nuko mu Rwanda byaba bihagaze ndumva ibyo byaba bihagije uburyo bw'ibwirinzi bo bagira se yego nkuko nigeze kubibabwira abantu baryama n'abafite bahuje igitsina cyangwa se bahuje imiterere yabo nabo hari ibyo tubagenera byo kubafasha uburyo bwo kwirinda icya mbere nuko burya nabo basabwa gukoresha agakingirizo ariko si n'agakingirizo gusa hari n'ubundi buryo bwo kubafasha bwo kubaha ibiborohereza aho bakorera imibonano mpuzabitsina yabo kugira ngo habe horoshye bye kuba nkaho bari gukuba ahantu hadashoboka kuko uko bigenda birushaho gusaba yuko akuba niko bigenda birushaho gutuma hangirika hacika ibisebe kandi uko gucika kw'ibisebe niko gutanga inzira ya virusi itera sida kubasha kwinjira murakoze giye kubakira ari benshi iki musaba nyarwanda ko bagiye kuza ari benshi cyane ntabwo navuga ngo tujye kubakira ari benshi cyane gusa mu bo tuzakira bashobora kuba barimo icyo twasaba abanyarwanda rero nuko bagomba kumenya yuko umuco wacu w'abanyarwanda tugomba kuwukomeraho burya abanyarwanda dufite itandukaniro dutandukanya n'abandi kuko abanyarwanda burya turiyubaha abanyarwanda duha agaciro umuntu abanyarwanda rero muri rusange icyo nabasaba ni ukwakira aba bantu uko bari kuko iminsi irindwi bazamara hano mu gihugu cyacu ntabwo ari inka izaba yacitse amabere ahubwo twebwe tuzabashe kugira kwa kwihangana dusanganye kwa kinyarwanda no kumenya uburyo tubitwaraho ikingenzi ni ukumenya uburyo twitwara si ukubakomera si ukubifata nk'aho igihugu cyacitse umugongo ahubwo ni ukumenya uburyo twakira abo bantu tukabakirana urugwiro tukabakirana umutima mwiza tukamenya uko tubitwaraho kandi bitatujyana aho dushobora guhurira n'ibyago nk'abanyarwanda mu gihe twaba duhuye nabo muri iyo myaka rero hari hakiriho kureba abantu bakeneye ibindi kurusha abandi kubera ko ubushobozi bwari bukeye nibwo hashyirwagaho ziriya kriteri zimwe na zimwe zo kureba abasirikare umuntu afite kureba niba ataramaze kugira ibyo bizi bishobora kumuhitana mu gihe gitoya kureba niba nta zindi ndwara zishobora kumuhutaza vuba vuba kubera ko afite virusi itera sida ibyo byose byari ibintu byashyirwagamo muri gahunda yo gutangira imiti kugira ngo turebe ninde mu by'ukuri ukeneye imiti kuko dufite mikeya ninde ukeneye imiti kurusha abandi ariko ntabwo byahagarariye aho ngaho guverinoma y'ubumwe yararengera kuti abanyarwanda bakeneye icyiza kiruta ibindi muri uriya mwaka wa 2011 za kriteri ziragabanywa hashyirwaho yuko umuntu wese ufite abasirikare bari hasi ya 500 abasirikare z'indekate mu rurimi rwo kwa muganga bajya bakunda kwivugisha kugira ngo abavurwa babyumve hanyuma 500 nicyo cyari ikigereranyo cya sedekatire umuntu agomba kwemererwa gutangira imiti muri bibiri nyuma ya 2011 kugeza 2016 nibyo twari turi kugenderaho ariko bigeze muri 2016
itariki ya mbere y'ukwezi kwa karindwi nibwo guverinoma ya leta ifite abanyarwanda baracyakeneye icyiza cy'ubutiki ibindi bashyiraho uburyo bwo gushaka amafaranga kugira ngo abanyarwanda babone imiti hatangira gahunda yitwa treat all treat all bivuga ngo umuntu wese dupimye tugasanga afite virusi itera sida agomba gutangira imiti nta yandi mananiza nta kriteri keretse kuba byonyine we ashobora kuba atunaniye akanga kuyitangira iyo gahunda rero yadufashije cyane kubera ko yazamuye umubare w'abantu kanya sirayide zigiye gukurikira ndetse abereka batangiye imiti indi nyabugogo indi iri hariya ku giporoso muri koridoro dufite n'izindi ziri mu ntara i rubavu kuri pete bariyeri hari kiyosike hari kondomu kiyosike i huye hari kondomu kiyosike ku mukoni n'i rusizi hafi ku isoko naho hari kondomu kiyosike izo kiyosike zitanga kondomu amasaha 24 kuri 24 kandi ku buntu ikindi ni gahunda yo gufasha ababyeyi bafite virusi itera sida kuba abana babo batakwandura iyo virusi itera sida ariyo twita PMTCT murabizi yuko mu rwanda aho ngaho twafite achievement ikomeye cyane kubera ko mu myaka za 2008 twari dufite abana bagera hafi 19 banduraga ariko uyu munsi tukaba turi kuri 1956 murumva ni achievement ikomeye cyane twagize iki ni ukuvuga ngo niba ugiye mu bantu bakora umwuga w'uburaya imibare yakusanyijwe 2015 igaragaza yuko umwe muri bo niba ari babiri ubwo umwe muri bo ashobora kuba afite virusi itera sida abo bantu rero nibo twita yuko ari umutima w'ikwirakwira rya virusi itera sida abajyayo abajya kubashaka abajya gushaka abajya guhura na ba bantu nibo twita ibiraro by'ikwirakwira rya virusi itera sida ibyo biraro rero nibyo bijyana virusi itera sida mu bandi baturage mu buryo bwa rusange aribo twita general population ibyo rero bituma mu rwanda dukurikije intego y'isi cyangwa se icyo isi yifuza kugeraho mu rwego rwo kurandura icyorezo cya sida iyi ntego ya 1999 cyangwa se UNAIDS target yavugaga iki murabizi tujya tubivuga kenshi ivuga ko 90% by'abantu bafite virusi itera sida mu mwaka w'2020 90% by'abantu bafite virusi itera sida bagomba kuba babizi bagomba kuba bayipimishije bazi ko bayifite hanyuma 92% bavuga ngo 90% by'abantu bazi ko bafite virusi itera sida bagomba kuba bafite imiti igabanya ubukana bwa virusi itera sida 93% bavuga ngo ba bantu bafata imiti igabanya ubukana bwa virusi itera sida 90% mu mwaka w'2020 bagomba kuba bagabanya ikigero cya virusi zitembera mu maraso ku kigero cyo hasi mu rwanda rero bihagaze bite nk'uko mubibona twavuze prevalence yacu yari 3% tubishyize mu mibare y'ikigereranyo ni hafi 2027 na turiya dusabuka muri abo ngabo rero mu rwanda 89% mbere y'uyu mwaka imibare ndi kuvuga ni iya mbere y'uyu mwaka sibyo 89% bari bazi uko bahagaze ni ukuvuga ngo ku ntego ya mbere iriya 90% twaburaga rimwe hanyuma kuri 92% muri ba bandi 89% bazi uko bahagaze muri bo 92% n'ibice 3% bafataga imiti igabanya ubukana bwa virusi itera sida hanyuma muri ba bandi bafata imiti igabanya ubukana bwa virusi itera sida 91% basupimaga shapu cyangwa se virusi
stevera zaras iyo ni bibare yavuye muri HMIS system bakorera mu report mu gihugu muri 2018 twihuse harushakashatsi mwabonye kugira ngo mwarabonye mwarabonye abagore ni gatatu n'ibice birindwi abagabo ni kabiri n'ibice birindwi bibiri hanyuma prevalence ikaba kangahe gatatu kubera iki birumvikana ba bantu twapimye cyangwa farumasi ziri prive zizaba zicuruza twa dukoresho two kwipima virusi itera sida twanegosiye n'abasapulaya bariya bantu bazicuruza bazizana mu gihugu kugira ngo barebe uburyo bashyiraho agapromosiyo kuri uwo munsi batinze kutunegosiye mu mwaka mwaramenye kera batinze kudusubiza ariko bampamagaye ejo bundi ejobundi nimugoroba bamumfirima ubundi ngere n'abasabye ko baduha promosiyo ku buryo abantu bayigura ku bihumbi bibiri ariko basanga bidashoboka kubera ko bo igera muri kamerwa muri kamerwa ihagaze amafaranga hafi ibihumbi bitatu ubwo rero abazirangura nabo bazazicuruza bakeneye kunguka ariko twarakomeje turanegosiya dusanga bishoboka ariya mafarumasi azashyiraho poromosiyo muri kampeyini yo kwigurisha ibihumbi bitatu ariko poromosiyo nirangira azasubira ku bihumbi bibiri inkuru se muzayikora neza ubu muzavuga ngira ngo cyumvikana si byo ikindi ni uko tuzaba dufite free condom distribution mumenyere yuko wenda dukora na HIV testing mu buryo busanzwe ibyo ntituzabikora bitewe n'ibyo gupima abantu ku bushake kubera yuko namwe murabibona twebwe tugeze ku ntego tutagikwiriye gushyira amahema hariya ngo duhamagare abantu ahubwo hari sitarategi zihariye dukoresha abazashaka kuzimenya nta kibazo tuzafata umwanya tubivugeho si byo si twabirondora nk'ubu nta mwanya dufite ariko ziriya serivisi zizaba zihari ikindi wenda nanditse hariya kuko tuzaba dufite na serivisi zo kuboneza urubyaro abashaka iyo serivisi nabo bazayihabwa